Guhamagara muri iki gitondo ugira ngo bigende bite? Ase kuki umubyutse ubwira nabi? Ubu inkweto zanjye zirasabwa, ubu inkweto zirasabwa. Naranye inkweto none ngarutse nzambara, reba ukuntu zirimo zisa mu gitondo njya kurambura. Kiracyahari, hari igihe mwana uzakira, uba umusore, utunge moto, utunge imodoka. Moto? Ku buryo abantu bose. Ibaze mfite moto, mama. Ejo najya nca kwa ba Karori hano hepfo, bagaragara ku mihanda, sinabakira noneho. Nuko mwana wanjye. Gira vuba ikumva noneho ni. Oya, nta kwiheba mwana, uracyari muto, jya wihanganira ubu buzima tuba turimo bwa buri munsi. Nta kugerageza rwose. Uyu munsi nirutse ishyamba nshaka ahantu nakura inkwi zikomeye nka zimwe nazanaga kera z'imikongozi. Ngo mwana Nahebye. wanjye. Asha, noneho se mama, noneho gataza mbona umuriro uri mama, mama! Karame mwana wa. Aho wari unyarukiye se? None kano gatoki dore inkwi z'uyu munsi ndabona ari n'incari zitadushiraho tutari twasoza guteka. Urashyiramo hari utudodo duharira? Yewe, ubanza duhari. Dodo se ubundi mama, dodo zivuze iki? Wegira turashyiramo umunyu turye, urumva? Jya vuba vuba. Izi nkwi noneho koko mwokabya turahisha amasaha y'icumi. Nta kibazo mwana, ariko turare turi. Uyu munsi ahantu nakoze bamye uduceri twanjye. Nashaka kureba ko nakwiguriramo utwenda tw'ishuri, nawe nkareba ko najya kwiga nk'abandi ba azoba unteganyiriza iki? Ntacyo, byaranze nawe. Buriya rero mwana wanjye, ntukajye wiheba, igihe kiracyahari. Sha mama, abantu turababaye kabisa. Igihe kiracyahari, hari igihe mwana uzakira, uba umusore, utunge moto, utunge imodoka. Moto? Ku buryo abantu bose. Ibaze mfite moto, mama. Ejo najya nca kwa ba Karori hano hepfo, bagaragara ku mihanda, sinabakira noneho. Nuko mwana wanjye. Gira vuba ikumva noneho ni. Oya, nta kwiheba mwana, uracyari muto, jya wihanganira ubu buzima tuba turimo bwa buri munsi. Nta kugerageza rwose. Uyu munsi nirutse ishyamba nshaka ahantu nakura inkwi zikomeye nka zimwe nazanaga kera z'imikongozi. Ngo mwana Nahebye. wanjye. Dore ni ibishangarabiri duhita bishyira mu ziko. Oya, nta Ahubwo nta kibazo. nubwo nongera kuzongeramo tutarasoza kugera ku gatoki. Yewe mwana, ugira ngo se turanateka kishe? Urabimera nta n'utunyanya, mama. Ariko ntacyo, reka duteke akangaka, tuzaba turya ejo twaguze utunyanya. Tugire vuba. Aho shyiramo inkwi uterekaho mwana. Kanze ndebe hariya munsi y'urugo nimba hari utwasigaye. Mama, wageze ngo se ndoroshye? Dore njye ntabwo nabura inkwi, njye ntabwo nabura inkwi uko byagenda kose. Si ko wari ukuzimanya wowe ukabyara? Utegereje. Urahuhamo, reka mpuhemo, ndabizi wowe wirwarira umutwe. Cyane mwana wanjye. Ndashyiramo ivu. Wakwigishe hirya se. Shyiramo ivu. Ndabona turanahesha da. Reka duteke. Wumvishe hari umuntu wambwiye, hari umuntu wanciriye umugani ngo Imana ngo nimba ari Imana irebera imbwa ntihumbya. Menya natwe Imana itureba mwuka byara mwana we. Imana iri tureba mwana wanjye. Ariko mama, uzi n'ikindi? Kari kwiyumvira ibintu byinshi mwana wa, aho hari ikibazo ufite? Mama, ndagukunda rwose, nkunda iyo turi kumwe. Yego, Iyo mwana niriwe wanjye. nagiye guhiga ndagukumbura. Jya unkumbura mwana wanjye, reka ntanjye buriya nkukunda kubi, ndagukunda mwana wanjye rwose, usa na so, usa na so. Nsa na papa. Ngo mwana wanjye. Yaba nanamuzi bikagira inzira. Ayiwe, ihangane mwana wa, ihangane. Imana, ahantu nzajya musize tuzagumana, Imana izamfashe rwose. Ngo mwana wanjye, ujye Ni wibuka gusenga. Ujye wibuka gusenga kuko Imana niyo ibikora. Ahubwo mama, uvuze gusenga nibuka ikintu nashaka kukubwira. Nuko mbwira mwana wanjye, muteze yombi. Kimaze iminsi ku mutima, wasanga utekereza ko ariko ni cyiza rwose. Njye ndi kumva ku bwanjye cyaba ari cyiza. Waba watangiye gukundana mwana wa? Se muri iki cyaro cy'iwacu ndacyari umwana, kumva nshaka kugura ipikipiki, bariya ba mudugudu birirwa bansuzugura umva. Nuko mwana wanjye, mufatiye iby'iburyo. Ngombe nyigure. Ahubwo ikintu nashaka kukubwira, mama, ndabizi ko wabanje gusenga, ngiye kuryama, mbyutse. Yego. Nawe nabonaga ari byiza, ariko ngiye kubihagarika. Hoya, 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 hoya. Ngiye kubihagarika. Imana niyo ya mbere, mwana wanjye. Ngiye kubihagarika. Imana Ndarambiwe. niyo ya mbere itubeshejeho, ni nayo ituma turya, tukanywa, tukarara neza, mwana wanjye, tudagize agahinda. Mama, imyaka 15 irashize mbona nsenga ngo uwo mutima wawe uzakire, ngo nzamenye na papa, ariko buri gihe ikintu kimbabaza, iyo ndyamye saa 6 z'ijoro nkicura, numva uri kurira, umutima uri kugusimbuka. Ubuse naba ndi mu biki n'ubu ko Imana yatwibagiwe? Waretse tukayireka ko? Mwana wanjye rero, buriya nkubwira, iby'Imana bigira uko bigenda. Ibyacu ni ku murongo. Impamvu ndarandira, mba ngira ngo Imana yonyine ijye ikugenderera amanywa n'umunsi, iguha amafaranga, iguha ubwenge, iguha imbaraga n'amavuta. Mama, urambeshya. Oya. Urambeshya. Umutima uba uri kukurya ubutakuvuga ngo ubutakuvuga, ariko nibagiwe izina rya papa ujya uvuga. Nigeze kuryumva urimo utakumuvuga nubwo wanze kumumbwira, ariko Imana izamuma sura, izamuma gute ko ngiye kureka no kuyisenga? Mwana wanjye rero, byose reka tube tubiretse, ariko nzakubwira, wihangane, ubanze ukure, ugure ipikipiki. Se nzakuramira amahembe? Oya. Mama, ubundi ko wambwiye ko nkunda, kandi nanjye urabizi ndagukunda, nta kuntu wazambwira papa cyangwa ukambwira n'aho atuye, wenda nkaza kumureba, nibura ngo ndebe ko twaba dufite n'intoki zimeze kimwe, cyangwa amano ameze kimwe? Njya mbona abana b'abahungu baba bafite amano ameze nk'aya ba papa wabo, intoki bimeze kimwe n'amaso, nibura nkamunyuzaho amaso rimwe gusa. Iso. Yego mama, papa wanjye Mwana wabyaye. yanjye we. Ariko se Mana yanjye, ko nkubura buri munsi, nk'iyi myanda iva hehe koko? Ko nyiramiruho na rushyi akavuna. Ubu se uyu mwana mwite azavuka ryari ngo ajye abinkorera? Cyo hambere urundi raha, imirimo yose ninjye ibitegereje. Uraha n'ibi bidomoro, dore ko biba bisa. Ariko uyu mugabo washakiye umukozi nanjye si yajya amfasha akanduhura, dore ko nagowera. Gusa iyi bune zera ryari? Yewe, kambikore n'ubundi, ni hahandi. Ni hahandi ninjye biba bitegereje, byose mbikore. Si umugabo wanjye utangurira n'ikigoma, ubazangurira n'inkoshara. Se maze iminsi cyane ntaheruka mu kazi. Yego, kirofa, nuko sha. Oya, sinari nabikubwiye se? Kagira impano, usa na so sha. Ye, nanjye maze iminsi ndi mu rugo, cya gishubaziko cy'umugore kirandembeje ngo ni nyiramiruho. Amafaranga namukoye rwose, iyo nyaguramo soniteke nari kujya numva BBC bikagira inzira. Wa muntu, reka ngere mu rugo ndebe. Ye, reka duhurire kwa Mutazihana, ndakugura agacupa. Ntacyo bitwaye. Ye, so na so rwose, reka ndebe cya kigoryi ngo ni umugore wanjye Nyiramiruho ko ari icyo cyateguye, nuko ye nari ndimo nyine ndikubwira kirofa. Ye, bumubwiye gatoya, ndaje ndakuvugisha, narigeze impande ya cya gicucu muri Nyiramiruho. Ye, ngo barandambagirije ba Mutazihana sha, iki gicucu ngo ni Nyiramiruho. Ndeka amafaranga namukoye yapfuye ubusa rwose. Oya rwose, Ntakunda, ariko ntakunda icyo. Sawa sawa. Niko Nyiramiruho. Karame, mugabo mwiza. Kagabarirwa ibisiga, kaba mwiza. Ubu nanjye ndi umugabo koko. Ase umugabo wanjye, ko ubuze umbwira nimba nakugize? Ndeka, ntacyo. Watetse iki uyu munsi? Nakubwiye ko ntazongera kurya biriya biryo by'impiriki. Uruhu uranyumva neza? Ibyo biryo jya ubihamisha iwanyu. Watetse iki uyu munsi ngo nirire? Mugabo wanjye rero, ntabwo nabonye umwanya wo guteka. Ariko uvuze umunsi ngo? ngiye guteka. Ibi koko ubu ni ibiki ngo kagira Imana? Ese wowe uyobewe yuko Ibiki se niriwe mu kandi? mirimo? Dore niriwe mfura. Uranteye. Imirimo si iwanyu ntiwakoraga nk'igitingatinga? Yego, saa sita Uretse n'igice ubugenzi aho za ukigarika iwanjye, ariko shaha narubatse amagorofa none urigaritse ubwo ushaka umukozi, ariko nagorwa rwose, ariko Mubwire mugabo wanjye, nuko ye saa sita ntabwo zizakageze. Ko mwagenze N'ubu nari ngiye gute? gufatira. Aho nagukuye amagare ndakukwicura hayo, none ugeze iwanjye urigaritse. Mwana nyirarume. Tubicangure. Nagorwa. Njye ntabwo Ngiye mbishaka. gucana imbabura, basi bivuga nabi. Ngiye Hano. gucana imbabura ngutekere. So ntakwanga kwita nabi, uri nyiramiruho, izina ni ryo muntu, izina ni ryo muntu, nyiramiruho rwose. Ntabwo usiriye ibwo wibuka. Umwana wawe kuko. Amafaranga nagukoye rwose, iyo nyagura Soniteke nari kujya numva KTN cyangwa se ni na radiyo ariko urandembeje. Ahubwo si ubundi Urandembeje ubwira rwose. ngo natetse, uhari amazi gusa Uranyubahutse, uravuze ngo ndibwa ko. None se sinari ngiye no Uravuze ngo kujya kuvoma? Ubu se wumvaga ndibutekeshe? Ntacyo, ubwo uzashaka undi ukurongora, ndarugiye Nyiramiruho, nanjye naruha. Karuhira igahini, karuhira igahini. Umva nkubwire, ndagarutse, urugo nararwubatse n'urwanyu. Ariko uba wanyweye Yajuru, yajuru. Uba wanyweye ibiki, mugabo we? Uje udashaka wavura intumbi, iva oroshye, sohoka. Baranyirukanye. Sohoka, nsohokera iwanyu, zigira akarara kanjye oshi. Genda ubwire siko ko mukohereje. Ariko si ubu ese bazakurongore? Ndi buke hehe? N'abazaguhe n'abahinzi. Ariko si ibi ni iki? Noneho umugabo wanjye bamuhaye. Arindagira agakubwe n'umuntu. Ubu umugabo wanjye bamwiriye. Oroshye, yewe anamukora. Ananjye nyiramiruho. Renga izuba ariko. Urashaka iki? Umva nkubwire de. Iki? Umenye yuko nkwita umwana wawe, utagomba kunzana nk'imwe. Yewe, nushaka ungane Nyabarongo nawe. Ndakubwiye ngo nanjye Urakinga, turababarika. turahangana. Nge ngakuma. Ndahana amafaranga 20,000 Kandi- yo kuzafasha. Turashaka umunyesibo. Ntabwo nabyemera. Uzabaze nge gakumba hano iwanjye nako vuba. Aranyishe, aranyishe. Katsindwe. Nshaka kujyana mu isibura, bashaka kunyirukana. Ndakwirukana. Uragorwa, umuruhu urakama koko. Sha uriya mugabo urakabwera bwera, umugabo utazamara agahenge, umugabo utazaza ngo asuhuze nk'abandi bagore, umugabo utazaza ngo anambwira neza buri munsi nyiramiruho, buri munsi nyiramiruho, uza umbwira nabi, uza umbwira nabi. Ako sha urabeshyera ubusa, ngiye kugenda itonzi ito, tuzahangana paka. Reka nzinga ngende, turahangana. Kasi urabona ukuntu njugunye iyi myenda? Ubu se iki gitenge kimwe amaye arabona nzakibyariramo nkanagifatiramo umwana wanjye koko? K'abagore twarenganye. Sha, ako mana we, umugabo wanjye banje barampinduye, umugabo wanjye ntabwo ibi yari abisanganywe we rwose. Sha, ngende nta kundi, ariko njye nawe kabisa, njye nawe, ni njye nawe. Ndimo mvuga. Njye nawe tuzahangana, ntabwo nzabyemera kubyara njyenyine nafite n'umfasha. Ese mama kubabaye? Mama, mama, baye nka data, wabona yongeye umutima ukamufata, mama. Karame mwana. Uzi ko mvuze papa ugahita umera kuriya se? Iso uzanzarinda apfa utaramenya izina rye, utaranamenya iyo yagiye. Ese kubera iki mama yaguye? Iso yarampemukiye cyane ku buryo nashobora no kumubabarira. None ubwo ibyo mbirenganiremo koko? Iso yarampemukiye mwana, ibaze iso anjugunye mutwite mu nda, mwana we. Ese yarakwirukanye? Yaranyirukanye, aranjugunya n'imyenda ngo ninjye kuba ku musozi mutwite, mwana we, iso. Duhita tuza hano. Hii. Iso ujye umujyana kure, uzambaza ibindi. Napfuye iki koko? Uzambaza ibindi, uzambaza ibindi, ariko iso wapi, ntabwo uzongera kumubona. Ndikumva bikomeye, dore nagira na wa mutima wawe ukongera ukagufata. Ngo mwana. Kaze njye kuzana agatado, umuntu ajye kwirira aka gatoki kataranahora. Numva icyo Noneho uzi ngukundira. Ubundi ubu umuntu arabimenya, namenyereye kwirira utudodo, uzi uburyo buri buryo nkunda utudodo. Ni ukurya, urapfa kurya uramira igifu. Mama. Ejo tuzabona ibyiza. Reka nze ndebe ko nabona ka gatabo kacu ducana, tujye kurambika umusaya. Banguka, banguka. Uriya mwana kumwikumbaza se bagenzi, nzamumubwira, nzabyihorera, nzabigenza nte? Abakobwa bako, yewe, muruhu utangira kare. Urutangira kare. Mama, mama. Urutangira kare Mama. rwose, ariko Ndabona agatadowa nkabuze. Reka ntware igishirira tuve muri iyi mbeho. Ndabona Kaburiye imbeho hehe, yaza. mwana? Sinzi ahantu nagashyize na karaje hariya munsi y'urutara. Ubwo ndebyemo ndakaba nimba ari Nta kari hahandi se ku kirago? Nimba imbeba zisigaye zirya n'amata sembeza. Mwana wanjye, Kadufate twagorwa. agashirira tujye kumurikisha cyane ubundi Cana. Ahubwo bibaye byiza waza tukajyana mu rugo, singarukanze muri iyi mbeho, mama. Reka nsige nkuvumbitse, dore ikibiti cyashizemo. Uvumbike mama, uzugire vuba turye kariya gatoki kataranahora. Ikibiti cyashizemo, ejo utazajya kurahura, ejo Vuba vuba, agatangira mama, no kwima gira vuba umuriro. vuba. Muhungu wanjye rwose, saka iyi ndwara ndebe igiye kundangiza. Umwana wanjye azasigara he? Ariko ntacyo, Nyagasani Imana nzi ko izaguma kumundindira, izamundindira pe, izamundindira. Mama, waje? Urahamaguruka mwana wa, urahanzana n'amasafuriya. Abizi abajura b'aha ngaha barara batwibye, tukongera tukabura aho duteka. Amasafuriya yose ko ndeba atari ayayo, mwana wa, uri hehera enda mboneshereza. Kebuka mama, ndi hano, ndi hano.